abanyarwanda buzumva ngo he ngo nabyaye umwana w'ibiro bitanu nyine ari ishema ariko abundi haba hari makabazo iyo arengeje 4,500 Leya umudamu utwite nubuhe buryo akwiye kuryamamo utabangamira umwana Yego uburyo rero akwiriye kuryamamo ubundi umugore utwite hari uburyo ashobora kuryamamo cyane cyane tuvuga ko agomba kuryamira ibumoso aba abantu babyaye barabize rero impamvu tuvuga ngo baryamire ibumoso niyo hari hari igihe umudamu batwite ugo turacyari kubijyanye n'ibiro abatwite ariko akagira ibintu by'ibiheri mu maso cyangwa hari nabonye babyimba amaso nyina akabyimba ku buryo ubona ameze nk'uwagize ikibazo nk'uwarwaye tubitandukanye bibiri hari ukubyibuha umuntu ukabona yarabyibushye wenda ahantu hose hari no kubyimba ni bibiri bitandukanye kubyibuha byo nicyo twavuzeho kubyimba nibyo ndi kuvuga kuko hari igihe byimba amatama hari igihe ubona yabyimbye amaso yabyimba iminwa amazuru n'ibirenge uko kubyimba umudamu atwite biri normal birahura hehe na bwabo nakwa kwiyongera ibiro waruri kutubwira yego ushobora kuba ntahantu babara ariko ufite icyo kibazo cyo kubyimba cyane cyane nko kubirenge ushobora gukoraho n'urutoki wakanda urutoki rugasigara rwishushanyije yego rwaguyemo no ku ntoki ibyo bishobora kuba ikimenyetso kitari cyiza ndetse mpuruza ikimenyetso mpuruza gishobora kuba kigendanye nuko hari aba mama bamara iyo batwite iyo maze kubyara inda ye ikomeza kuba nini ku buryo hari igihe abantu bamusura bati baturacyatwite abandi bakavuga bati hari mundi mwana numva basa nabatebya bamubwira gutyo biterwa n'iki kumubyeyi ashobora kubyara ariko mu byukuri nda ntisubire yo nyine ngo yongere ibe normal hari abo numvise bavuga ko iyo umubyeyi amaze kubyara kimwe mu bintu byamufasha kugira ngo inda idakomeza kuba imbere ahubwo isubireyo hari abakandisha ngo amazi ashyushye buri munsi mu gitondo saa sita na nimugoroba hari abazira iki gitenge cyangwa igitambaro gikomeye kigahora kiziritse mu nda kugira ngo inda isubireyo uwo ni umuti wo gutuma inda idakomeza kubyimba umubyeyi yamaze kubyara abenshi rero iyo nyuma y'ibyo byumweru wowe ukoresha iyihe niba hari iyo ukoresha kugira ngo tubwire nyuma y'ibyo by'umweru icyanyuma rero ni ibyo dukwiriye kwirinda ni nayo ya nyuma ego ibiryo umugore utwite agomba kwirinda harimo ndagusuje ngo ayikaze wo funga iki kiganiro nizera komeze neza imana iguhe umugisha uri rya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ukunda ibiganiro byacu kuri televiziyo Sinai ikaze cyane kandi twishimiye kubana nawe mu kiganiro gishyashya cy'uyu munsi aho tugarukanye na muganga muganga umeze ute meze neza tumaze kumenyera impuguro n'inyigisho zawe ku bijyanye n'imirire ariko mbere ko dutangira kuva twatangira kuvuga ku bijyanye n'ubuzima hari feedback ugenda ubona bigira umusaruro cyangwa tuvomera mu rutete niba ariko nabyita oya bigira umusaruro bigira umusaruro ubona ko abantu nyine bagenda bumva ko imirire ari ngombwa kandi ko ari kimwe mu bigize umubiri w'umuntu kandi ko umubiri w'umuntu ufite ikibazo n'ibindi bizagira ikibazo ariko iyo umubiri w'umuntu umeze neza n'ibindi bizagenda neza rero umusaruro turawubona abadusanga batubwira ngo twakubonye kuri Sinai bifite umusaruro ukomeye nubwo kwigisha ari uguhozaho no guhozaho iyo ubabwira se hari nkabo nagiye mbona batubwira muri comment cyangwa se banyandikira bati muganga umubwire ngo bya bintu yambwiye yarishimye yambwiye yarananiye yambwiye ibintu bikomeye biraremereye kubishobora ntabwo byoroshye umuntu nk'uyu yaje akakubwira ati ibintu wamubwiye birakomeye byamunaniye kandi ubona ko akeneye kugabanya ibiro umubwire ko namubwira uti byihorere umushakira option ya kabiri bigenda bite ubundi wenda ukomeje ku cyo kugabanya ibiro kugabanya ibiro ntabwo byoroha nibyo koko kuko haba hari kimwe mu bintu bigaruka kenshi biragaruka cyane haba hari igihe umuntu yagize cyo kurya nabi kandi kitari gitoya igihe kirekire noneho umubiri we ukabika ibyo bintu atakoresheje yego kugira ngo rero tuzabigabanye bizasaba ko tugabanyaho gatoya kubyafata
tukongera ibyo akoresha ngo hazazamo agasiporo tugabanye ibintu yaryaga niba yaryagaguraga niba ibintu nk'ibyo tubigabanye iyo ari ibintu amenyereye by'igihe kirekire urumva ni uguhindura imyitwarire guhindura imyitwarire rero hari abantu bumva nyine bashaka ahantu akabuta ibukande bigahita byijyana ku murongo kandi bisaba ngo imyitwarire yawe mu mirire ihinduke uburyo uhitamo ibyurya uhitamo iki ukurikije iki rero hakaba abantu yumva nyine azaguma yirire mugati we awusige neza wagacyayi gakoze kandi biro bitakare ntabwo bizakunda cyangwa kubita ingewe kureka ifiriti simbishobora kandi ashake ngo ibiro nabyo bigabanuke kandi apeti ye ntashaka kuyigabanyira cyari yayindi none na sport ntashaka kuyigerageza ngo nta mwanya mfite icyo giye ni uvuga ngo byaranze hari n'igihe ayikora rimwe akumva bwa kabiri ntiyazubira kubera ukuntu biremereye yumvaga ko ari buyikorere imwe ibiro bigahita bigenda yego nkuko rero umuntu aba yaragize igihe kirekire cyo kubikura ku murongo ni nako abagomba gufata ikindi gihe cyo kugaruka mu nzira kingana na cyakindi yafashe wenda bishobora kutangana bitewe na effort ashyizemo ariko uko byagenda kose effort ibikenewe gukosora amakosa umuntu yakoze hari ikindi kintu babimusaba hari kiguzi bibi yego gusa ntago bigoye ubundi ntabwo bigoye keretse iyo umuntu ashaka gustickinga kuri bya bintu kandi nubundi bisanzwe bitari byiza okay uyu munsi rero tutugiye kuvuga ku ngingo ijyanye n'ababyeyi batwite ariko akagira amakosa amwe namwe bakora batabizi cyangwa se babizi cyangwa se babyitiranya ayo makosa akabagiraho ingaruka ariko cyane cyane akagira ingaruka ku bana batwite ku mwana twite akenshi ngiye niwe mba ndeba kuko niwe ubuzize amaherere niba nabyita ngo ubusa kubera ko nta makuru ababifiteho aya makosa niyo tugiye kuvuga ni menshi ariko tujye kuvuga make ashoboka wenda nibatubwira ko byabanyuze tuzongera tuvuge nandi ubundi umumama utwite abakwiye kwigengesera tereya yego umumama utwite rero abagiye kuzana ubuzima ku isi bundi bushyashya n'impano Imana ibimuhaye hari ibintu byinshi abakwiriye kugenderaho kubera kurumva uwo mwana uri mu nda muendrereri ashobora kugira ikibazo bitewe nibyo wa mubyeyi umutwite imyitwarire imigirire ye wenda cyane twe turajya mu by'imirire uko niho niho twibanda ariko hari abantu bategereze kuza kuvuga ngo bandikira ibinini n'iki onanje njya kubaza ariko hari ibyo mu myitwarire ishobora kugendana n'imirire n'ibindi nibyo wenda turi bwibandeho cyane wenda ikintu cya mbere nyamukuru duheraho nuko umumama agomba kumenya ahantu akura amakuru ahantu akura amakuru y'urwo rugendo rwo gutwita hari igihe umuntu aba atwite iyo twita abantu bose baguha amakuru atandukanye ntabwo ugomba gukora ibi ngibi ugomba kwitwara gutya ugomba gukoresha ibi ugomba kurya ibi ugomba buri muntu wese ni kimwe n'uwonsa buri muntu wese aguhereza amakuru bitewe nawe n'ayafite nawe bitewe n'ibyo we experience yagize cyangwa si ibyo nawe bamubwiye akabikora nyine buri wese akubwira uko abyumva n'ibyamubayeho nuko abitekereza tugira inama rero abamama kudapfa kumva amakuru umuntu wese akubwiye utizeye kutizera ntibivuze ngo nuko atari inshuti yawe cyangwa se atari umuvandimwe ariko ese koko ayo makuru ayakuye hehe ese nibyo yumvishije dufate nk'urugero hari igihe umuntu aza akakubwira uti umugore utwite agomba kurya ibumba iyo ni example iri typique ibumba ni byo koko ribamo imyunyungugu itandukanye ariko ntakubwira nawe nabonye uri mereye nabi umunsi oya ntawe urambeshye hari igihe rero umuntu ahita agenda gutyo gusa nk'ubwo ugasanga hari abagore benshi barirya bakarirya ngo rihumura neza cyangwa barababwiye ngo riraribwa ku mugore utwite ariko ntibababwire ngo unaririye ni ukunywa amazi yaryo ntago ari ukurya ibumba
asach itaka nyine itaka kuko ubushakashatsi bwerekana ko ibumba rishobora kongera kubyimba kwa kunda abantu babyimbirwa ibirenge n'ahandi ibyo twita edema rishobora guprovoka kugira umuvuduko ukabije w'amaraso ikindi rishobora gutera constipation mu gihe umuntu ariye birabitaka ngo iyo ni kimwe mu kumva amakuru ahantu hose rero tubagira inama ngo ni byiza kumva amakuru ubwiwe na muganga cyane cyane ku bintu bigendanye bishobora kugira aho bihurira n'umwana wawe niba ufite susi y'amakuru wabonye baza muganga cyangwa baza undi muntu wizeye ariko ufiteho amakuru ku bigendanye n'ubuzima ikindi ushobora no kubazana wa musaza bita gogo nawe buriya niba ufite ntuza ushobora kujyaho ugasoma atiko imwe ebyiri eshatu enye ubuzi ngo ibi bintu koko nibyo aba bantu bari kubivuga kimwe nkuhite ujyaniranye n'ibintu byose uhuye nabyo ubonye nabyo cyangwa se amakuru arimo ariyo natariyo abo babyeyi rero baba bahanahana amakuru ariyo cyangwa atariyo akenshi uyaguhaye abazi ko ariyo kubera ko hari igihe akubwira ibyo yagerageje bikamukundira niyo mpamvu uyu munsi twicaye imbere ya muganga kugira ngo atubwire ati ibyo mwe mubiretse mukurikiza ibyo ngiye kuvuga yego icyo ni ikintu cya mbere ukwiriye kwitaho mu gihe umuntu atwite kudapfa gufata amakuru abonye yose kabiri uburyo umuntu agomba kwiyongera ibiro cyangwa se ubwo ni ikigendanye no kwiyongera ibiro no kutabyiyongera iyo umuntu atwite kubera umwana aba afite mu nda hari intungamubiri akenera zigomba kugenda ziyongera noneho bikanatuma n'inzara ishobora kugenda yiyongera bitewe n'uko umwana ari gukura n'ibindi nk'ibyo ngibyo gusa ugasanga hari umubyeyi utariyongereye ibiro yaragagombye kwiyongera cyangwa se abandi ugasanga biyongereye iby'umurengera birengeje ibyo yari akeneye ubundi sereya umudamu utwite cyangwa se umumama utwite abenshi ntabwo ari bose abenshi ubona yabyibushye yiyongereye ibiro ku nyine mu buryo bugaragara ariko hari n'abandi atwitaho ugakananuka cyane ni ihame ko umudamu utwite agomba kubyibuha ni ihame ko umudamu utwite agomba kwiyongera ibiro mu buryo bugaragara ku buryo ubona ko yabyibushye ko hari nabo tubona abananutse ubwo haba habaye iki ubusanzwe ni ihame ko umugore utwite agomba kubyibuha impamvu hari wa mwana uri gukurira muri we kandi umubiri we ukeneye izindi ntungamubiri zirengeje izo yari akeneye ari wenyine adatwite bityo bigasaba yuko imirire ye iba hejuru akiyongera ibiro ariko hari ibiro byagenwe umuntu agomba kwiyongera utaragira ku biro byagenwe ubwo wa mudamu noneho utwite akananuka cyane ubwo tuvuge ko abafite ikibazo ubundi mu gihembwe cya mbere kuko babaho ngira ngo ugiye babaho cyane cyane mu gihembwe cya mbere mu mezi atatu abenshi bakunda kugira indwara bavuga ngo ni morning sickness kuruka bya hato na hatoya bishobora kuba mu gitondo cyangwa se bikaba umunsi wose ibyo rero bishobora gutuma umuntu agabanya ibiro bikagabanuka cyane kandi icyo gihe iyo biri mu gihembwe cya mbere ubwo ni ya mezi atatu ya mbere abanza nta kibazo biba bitwaye biba byemewe rwose nta nubwo ukwiriye guhangayika ngo nagabanyije ibiro cyane mu gihe ukibasha gukora activities zawe za buri munsi mbega utageze igihe cyo kugombera kujya kwa muganga icyo gihe rero umwana bakiri muto abakiri akantu gatoya kaba kakirema amahormone atuma gutwita n'iki biri hejuru nibyo bitera izo mpinduka kuruka kugira isesemi ibintu nk'ibyo ngibyo mu gihembwe cya mbere birembewe biranashoboka ko nta kibazo umwana yagira ariko iyo bikomeje hari abakomeza bakarinda bazagera amezi arindwi bakiruka kurya byara bananiye n'iki abo ni byiza ko muganga bakurikirana kuko urebye nabi wazabyara umwana ufite imirire mibi kuko yabuze intungamubiri zimutunga ari mu nda niba wowe utarya bivuze ngo umwana nta ntungamubiri afite zizamufasha mu kwirema bityo washobora kuvukana imirire mibi tuvuga ko umwana wavutse afite ibiro munsi ya 2500 tuvuga ko uwo mwana ashobora kuba avukanye imirire mibi noneho nuvutse
ari hejuru y'ibiro 4,500. Nawe ntago we tuzavuga ngo avukanye imirire mibi asacha ariko afukanye imirire myiza cyane aho. Imirire hejuru wenda tubivuze gutyo ariko wenda umwana biba bivuze ngo harimo ikibazo mu mubyeyi. Mu bigendanye n'uburyo intungamubiri ziva ku mwana zigera ziva ku mubyeyi zigera ku mwana. Uwo mwana nawe yakiriye byinshi cyane birengeje ibyo akeneye. Abanyarwanda buzumva ngo ngo nabyaye umwana w'ibiro 5 nyine ari ishema ariko abundi haba harimo akabazo. Iyo arengeje 4,500 akenshi ari giye mama we abafite nk'ikibazo cy'isukari itari ku murongo. Umwana akabivukana. Ahubwo umwana ingaruka zikamugeraho. Akakira isukari nyinshi. Niba mu maraso y'umumama isukari ye itari stable, umwana we azajya yakira nyinshi. Nimugeraho wayistoke nk'ibinure. Ntabwo umwana we azavuka ni icyo kibazo wenda cya diabete, ariko azavuka ari munini cyane. Bishobora no kugendana na complication nyuma yo kuvuka. Ubwo bibi byari biturutse ku biro umubyeyi ashobora kwiyongera cyane. Iyo yari ingingo ya kabiri kujyanye no kongera ibiro byinshi cyangwa bikeya. Hari igihe umudamu batwite ubwo turacyari kujyanye n'ibiro abatwite ariko akagira ibintu by'ibiheri mu maso cyangwa hari nabonye babyimba amaso nyine akabyimba ku buryo ubona ameze nk'uwagize ikibazo nk'uwarwaye. Bifite hano bihuriye na bya biro bike cyangwa byinshi watubwiye. Iby'ibiheri ibyo bishobora kugendana n'amahormone ya misemburo yo gutwita. Abantu bose ntago bayakira kimwe. Hari abazaba inzobe cyane, abandi babe igikara cyane, abandi baza n'ibiheri gutyo. Ibyo byo bishobora kuvana n'umuntu biratandukana. Ariko kukubyimba hari tubitandukanye bibiri. Hari ukubyibuha, umuntu ukabona yarabyibushye wenda ahantu hose. Hari no kubyimba, ni bibiri bitandukanye. Kubyibuha byo nicyo twavuzeho. Kubyimba nibyo ndi kuvuga, kuko hari igihe byimba amatama, hari igihe ubona yabyimbye amaso, yabyimbye iminwa, amazuru n'ibirenge. Uko kubyimba umudamu atwite biri normal, birahura hehe na bwabo na kwa kwiyongera ibiro wari uri kutubwira. Wenda biragoye guhita ubitandukanya. Hari abantu babyibuha gutyo, ariko hari n'ababyimba bakagira icyo twita edema. Kandi bene uwo n'umubaza arakubwira ati ntaho ndi kubabara, ariko akumva ntameze neza gusa. Yego. Ushobora kuba nta hantu ubabara ariko ufite icyo kibazo cyo kubyimba, cyane cyane nko ku birenge. Ushobora gukoraho n'urutoki wakanda, urutoki rugasigara rwishushanyije. Yego. Rwaguyemo no ku ntoki. Ibyo bishobora kuba ikimenyetso kitari cyiza, ndetse mpuruza. Ikimenyetso mpuruza gishobora kuba kigendanye n'uko umuvuduko w'umubyeyi wavuye ku murongo cyane, cyangwa yagize ibyo twita preeclampsie. Ni indwara eclampsie cyangwa preeclampsie ni indwara abagore bagira cyane mu gihembwe cya gatatu. Ubwo ni guhera mu mezi 6 kugeza ku 9. Umuvuduko ugahita uzamuka cyane, kandi iyo ndwara irica, ishobora guhitana umubyeyi n'umwana. Umuvuduko uri hejuru birica cyane. Bityo kuba ubona ubyimbye, hari ni benshi bajya kwa muganga agiye muri follow up bisanzwe, atazi ko ntahana babara, gusa yarabyimbye we ari kubona ntibisanzwe. Mu gihe ubona bitari ukubyibuha, ahubwo ubona umuntu yabyimbye, agomba kwihutira kujya kwa muganga bakamufata umuvuduko, bakareba ese uyu muntu ameze neza. Abenshi babimenya batari babizi. Yari yijyanye kwa muganga gusa bamushyiraho igipimo ati gahita kujyana mu bitaro. Imwe na rimwe yigenze, imwe na rimwe bigahita biba ngombwa ko bakora nka operation, umwana bakamukuramo, ukabyara igihe kitageze. Kubyimba ni ikindi, ni ikimenyetso kitari cyiza mu gihe umubyeyi atwite agomba kwitondera. Icyo cyari cya kabiri. Ubwo ariko uburyo twiyongera ibiro biratandukana bitewe n'icyo twavuga ibiro wari ufite mbere y'uko utwita. Niba hari ibyo tujya tuvuga bya body mass index bigendanye n'uburyo umuntu afite ibiro n'uburebure, tukabihuza tukareba ahantu bihurira. Twakunze kubivuga ariko wenda muri makeya ni igihe ibiro byawe n'uburebure bwawe bihura.
dufata kugira ngo tubone iyo BMI dufata ibiro by'umuntu tukagabanya uburebure buri okare uburebure bwikubye inshuro ebyiri dufate wende ibiro 80 tugabanye umuntu ufite metero na 62 ubwo ni 80 ugabanyije entre parenthèses rimwe na 62 ukubye rimwe na 62 apana gukuba kabiri inkubwe ebyiri 80 ukagabanya ya wa mubare twabonye uri okare ukabona ahantu herereye iyo uri munsi ya 18 n'ibice bitanu uburi underweight ufite ibiro bikeye uwo nguwo ntagaziyongera ibiro n'ufite ibiri muri normal uri muri normal we n'uri hagati ya 18 n'ibice bitanu na 24 n'ibice 9 turaje tuvuge buri muntu wese ibiro aziyongera ufite icyo twita overweight ni uguhera kuri 25 kugeza kuri 29 n'ibice 9 ufite obesité umubyibuho ukabije ni uguhera kuri 30 kuzamura ukoze ya mibare twavuze rero umuntu uri underweight wagomba kwiyongera ibiro hagati ya 12 na 18 wa wundi uri hasi agomba kuziyongera ibiro byinshi kurusha bose kuko yatabyiyongereye bituma umwana we umubiri urabanza ukiyubaka akavuga ati natwe twari dufite imikire mibi tutitaye handi reka tubanze kwiyondore turabanza twiyondore bityo bigatuma umwana agira uturo dukeye cyangwa imirire mibi kuko n'umubiri nawe wari uri mu mirire mibi ugomba wo kubanza kwiyubaka niyo mpamvu rero ni byiza ko uwo muntu aziyongera ibyo biro natabyongera hazaba harimo ikibazo uri underweight uri nomo wa undi twabonye uri mu cyatsi wagomba kwiyongera hagati y'ibiro 11 n'ibiro n'amagarama 500 kugera ku biro 16 arabyemerewe minimum ni 11 na 500 kugeza kuri 16 wa undi twabonye uri mu cyatsi wa undi utangiye kuzana ibiro byinshi cyo twita overweight agomba kwiyongera hagati ya 7 na 11 n'ibice 5 urumva ko bigenda bigabanuka wa wundi uri obese ufite umubyibuho ukabije ni hagati y'ibiro 6 n'9 urumva we byagabanutse cyane ubwo kandi ni mu mezi 9 kuba ibyo biro ubigejejeho yego urumva wa wundi wari ufite ibiro byinshi aziyongera ibiro 6 byonyine kugeza ku 9 mu mezi 9 ushobora kumva ari byinshi ko mu mezi 9 ni bisaba ko umuntu aba ufite umubyibuka bijubye bishye se kuki bisaba ko akomeza kongera kubyibuka kandi wenda he n'igihe bari kurwana no kugira ngo abigabanye uwo mubyibuho ntunyuze ntuhagije yego urahagije ariko harimo umwana harimo ibiro by'umwana uzavuka akabamo amazi arimo hakabamo placenta hakabamo utwo tuntu twose ubundi iyo umuntu amaze kubyara ako kanya ahita atakaza ibiro biri hagati ya 5 gutyo by'umwana n'ibyo bintu byose bindi bivamo urumva we rero naba yariyongeye 6 azahita amera nkaho nkuko yarameze atwita niyo mpamvu bigenda bizamuka bitewe na stoke umuntu yarafite icyo ni cyakabiri yego icya gatatu rero ni physical activity icyo twakwita nk'imyitozo ngororamubiri sport akenshi iyo umuntu atwite ahita yumva ko ibintu byose bise bihagarara akata ahita yumva nta n'uwamukoraho nta n'igikwiye kumunyeganyeza yego agahita n'urugendo yagendaga ava aha ngaha agera hariya rugahita ruvaho imodoka ziba zihari zimworohereza mbese ku buryo ntacyo akora ku buryo ari umukiriya nari mfite ejo bundi arambwira ngo nkimenya ko ntwite nahise nshaka umushoferi ngo ngabanyirize akazi ego kandi nkajya mubwira ngo agende bukeya kugira ngo umwana wanjye atagira ikibazo ubwo yagendaga ahunga imihanda y'igitaka aho ariho hose bize kugira ngo atica ugusa rero hari iyo nayo ishobora kuba mite umuntu akumva ko ubuzima physical activity igomba guhita ihagarara ntabwo ari byo sport wakoraga utaratwita ubushobora kuguma kuzikora watwite cyane cyane mu gihembwe cya mbere kandi akenshi n'ubundi nk'abanyarwandakazi abenshi bakora
ni marche ni natation mu koga ni ibintu nk'ibyo byoroheje nubundi bikomeze ntacyo bitwaye kuko Imana buri iratangaje uburyo irema mu muntu ntago umuntu azagusunika gutya ngo umwana ahite agira ikibazo abafite protection nyine bitari ngombwa yuko ibintu byose uhita ubihagarika harundi nawe ubwo mba ngenda mbyibuka mu batugana yari afite amezi ane ariko arambwira ngo mpora mu cyumba ndyame n'ibiryo niho babinsangisha nta kunyeganyega nta kunyeganyega yaratangiye kugira bya bindi twavuze byo kubyumba amaguru ibintu byose ababara mu rubavu n'ahandi kubera iki ibintu byose yahise abihagarika ntago ari amezi 9 ariyo gupozinga na amazi yo kuguma kuba active kuko uko umuntu apozinga nyine ibintu byose bigafreezinga ni ku mubiri we nyine nawe ushobora ku develop ibindi kubyara ibindi bintu byinshi nk'uwo nguwo uryama amezi ayo mezi yose bituma amaraso ntatembera neza kandi ubugomba amaraso abagomba gutembera neza kandi ntiyatembera uri ahantu hamwe utanyeganyega hamwe uryamye urumva kubera kuryama yaratangiye kubabara imbavu ariko agomba nyine akamarishe wigakuraho niba utega imodoka hari ahantu ubanza kugenda hagende ntacyo bitwaye kuva mu rugo ujya ku rusengero niba ari hafi hagende izo activities zigumeho ntago bivuze ngo gutwita bivuze yuko umuntu agomba kwitwararika nk'amagi nibyo nibyo koko ufite ikintu cy'agaciro ariko ntago kugenda iziri activities zoroheje zigomba kuvaho kubera ko zizatuma isukari yawe iguma ku murongo icyakabiri zizatuma wa muntu warufite ibiro byiza yiyongera bya bindi byiza bitari umurenge abenshi uzasanga biyongera ibiro 20 kandi urumva na wa wundi uri underweight ntago bigezamo ntago yarakwiye kubigezamo 20-30 nyine kubera kimwe mu byahindutse activite physique zahise zihagarara rero ntago ugomba kuzihagarika ahubwo ugomba kuzikomeza ariko ushoboye okay icyo ngicyo ni kindi ariko se mbere ko tuhava kuri sport umudamu twite hari sport atemerewe ko dusanze hari sport nkeya byibuza kwiye gukora ariko hari ibyo bamubwira uti ariko izi zo rwose ntuzemerewe kubera impamvu iniye yego wenda nubwo ntari specialize mu bigendanye n'imyitozo ngororamubiri ariko hari wakoze utwite ni marishe ariko hari nk'abantu baba bakora ibisport biremereye niki zira sport ziremereye cyangwa gusimbuka imigozi wiceka hasi cyangwa se guterura ibintu biremereye ibyuma hari siporo nyine zimwe na zimwe uko kandi bigendana nuko umwana akura niki hari izigenda ziba excluded iri safe cyane ni ukugenda ni ukoga byo wabikora igihe cyose kugeza rwose umunsi wo kubyara ugeze zo ziri safe kugera ku munota wanyu yego icyo ni kimwe mbere yuko tukivaho uyu muntu uyu mudamu twite uri gukora sport ko hari sport zimusaba kunyeganyega kwicugusa nk'iyo marche n'ubundi abari kugenda nyeganyega umwana imbere nawe ntanyeganyega ese kunyeganyega ko cyane muri utwo du sport agenda akora ntacyo byangiza umwana rero ari amazi abamo afite ni nka shock absorber iyindi force iva hanze ntago we ntago ari nko kumufata ngo umugire gutye waba abari safe ameze neza we kugenda nta kintu bimubangamiraho wowe uragenda akaba atuje waza gutuza nawe akamuvinga ntantuza nta hantu bihurira ubwo ku myitozo ngororamubiri ni nziza cyane ikomeza na muscle imikaya bityo bigatuma umuntu azakira vuba nyuma yo kubyara ikindi bishobora no kongera amahirwe yo kubyara neza bitari cesarienne nubwo cesarienne ubazwe nabyo ni ukubyara neza ariko bishobora kongera uburyo bwo kubyara neza mu buryo buri busanzwe
buri naturel. Ingingo ya gatatu rero nko mu ntero rimwe kwa rukuvuga ku bijyanye na imyitozo ngororamubiri. Yego. Ikindi icya kane ni uburyo abantu barya batwite. Wenda harimo utuntu twinshi. Rimwe umuntu utwite hari igihe yumva ko agiye kurira abantu babiri. Ntabwo bivuga ngo nukurira abantu babiri. Ngo niba narya isaha n'imwe baba ari babiri ariko si muri quantité. Ni muri si mu ngano ubwo ni muri qualité. Ubwiza. Ibyurya ni ibiki? Ibikwiye mbese. Ibikwiye. Kuko niba naryaga isaha n'umuceri ntabwo nzarya amasaha abiri. Cyangwa ngo mu gitondo ngo y'amatasi atatu niba nanywaga imwe n'igice ndenze imigati ine saa sita nkubita amasaha aho niho hazava bya biro by'umurengera. Reya mu gihe umuntu ashonje ubwo yabura kurya ngo kugira ngo atarire babiri. Oya. Nyine uzi uko ariko hari ababikora bitari uko ushonje ubwo kuko mu mutwe watanze iyo sinyare tugomba kurira babiri ukasa nk'uniforsa ndatwite niba ego cyane buriya nyine iyo dufite amakuru make irya regura twite ntabwo twite na urarira abantu babiri iyo principe ntabwo ariyo ntabwo turira babiri mu ngano ugasanga umuntu nyine arabiforsa cyangwa se nabo bari kumwe bakamushyiraho iyo pressure yo kurira babiri bityo bigatuma afata byinshi birengeje ibikenewe bikazamutera wa mubyibuho ukabije. Umubiri wacu ufite uburyo Imana yawuremye biri perfect nyine bigendanye n'igihe mu mezi ya mbere kuba umuntu yaruka nta kibazo umwana abaho abakira akantu kangana gutya abakeneye micronutrients utuntu nyine ndabivuga gute ni intungamubiri ariko zitari muri biriya ngo ibitera imbaraga abakeneye amavitamine n'imyunyungugu cyane kuruta ibindi ari nayo mpamvu tubashishikariza ngo kwa muganga twa tunini baguha gerageza udufate turimo izo ntungamubiri umwana akeneye cyane ari aho ngaho ariko uko umwana atangira gukura niko inzara yiyongera. Mu gihembwe cya kabiri nibwo inzara izamuka kuko umwana atangiye noneho gukura. Icya gatatu bikaba ari uko nguko ariko wa muntu wabitangiye mbere y'igihe mbere y'uko umubiri umuhize za sinyari urashonje ushonze hagati y'ibya saa sita wenda n'ibya nijoro ariko iyo wewe waprovotse iyo ntuza kare wabishyize mu mutwe mbere nyine ngomba kurira abantu babiri bigatuma ufata byinshi umubiri utaranabigusaba uzageza cya gihe noneho wara iyo myitwarire yariyongereye noneho bizatume noneho bizamuka cyane yego icyo ni kimwe kandi kumenya ibyurya ni ikindi. Ibyurya ni uvuga ngo ubwoko bwabyo ubwo tugaruye kuri za mboga ujye utubwira zibishye n'amavuta yavuga ibintu biryoshye kuko irangi bibishye ntabwo nabishobora ngomba kurya ibintu biryoshye. Niyo tubwiye kugabanya ibiro no kurya indyo itatera kubyibuha abantu bahita bumva twatuboga dusharira ibiryo bitarimo amavuta agasukari akayiko kamwe mu ijage yose. Ijage yose subwira rya yego na kurya neza ku mugore utwite turamubwira ngo rya ibiryo biri real. Ibiryo nyabiryo by'umwimerere ego aho kugira ngo urye ibyaciye mu nganda processed food ibiri rio over ibiri processed ubwo icyo bivuze ni iki aho kugira ngo unywe fanta rya pome cyangwa ry'umuneke cyangwa ry'iyo nanasi ubwo ni hagati mu munsi kuko akenshi saa sita turya ibiryo bisanzwe nyine biri rio ego aho kugira ngo ufate biscuit mu gikoma cyangwa nywa amata nyine fata ibiryo biri by'ibiryo aho kugira ngo ufate ibiri processed ibyo bizatuma ubona intungamubiri kandi n'imyunyungugu bikenewe
muri kwa gukura k'umwana kandi nawe uzaba wumva nta kibazo ntago uzasonza ntago uzicwa n'inzara ntago ntago umuntu twite ibya regime byungo ngo agiye kugabanya ibiro akenshi si ngombwa keretse wa muntu uri hari nk'ababa bari mu mukara ukabona ko ibiro byafite bizazamura cyane ibyago bya zandwara twabonye bikaba byiza we ni yindi case ariko abasanzwe ukwiriye kurya rwose kandi iryo yuzuye urya ibitera imbaraga nabwo ariko bisanzwe igitoki ibirayi ibijumba bya bindi byose buriya yo hajemo umuceri w'umweru waciye mu ruganda wa urya ariko ntukabye uwo mweru se munuyu tuba tujya kugura ku isoko ni wa wundi usanzwe hakaba n'uwitwa brown uwo baba batakuye hagaho k'inyuma ufite isukari nke yigereranyije n'umuceri w'umweru bityo uwo brown ugashobora gutuma ibiro byacu biba ku murongo nubwo wenda bigoye ntacyo umuntu yarya ibisanzwe agabihinduranye kabiri fata ibyuba ku mubiri proteine hari zikomoka ku matungo n'izikomoka ku bimera proteine zikomoka ku matungo ibyuba ku mubiri bikomoka ku matungo harimo ifi inkoko indagara amagi amata ibyo byose buri muntu wese ku bushobozi bwe ashobora kwibonamo hakaba n'ibyuba ku mubiri bikomoka ku bimera ibishyimbo amashaza soya ubunyobwa ibyo nabyo ni proteine naho hitamo ikindi urya imboga n'imbuto bizatuma indyo yawe iba yuzuye bikurinde na za ndwara nyinshi hari aba constipation aza cyane iyo umuntu atwite iyo atarya imboga zizamwibasira cyane hari za ndwara twabonye zishobora kuza nka diabete abantu bagira iyo batwite iyo twita gestational diabetes nayo ishobora kuza kubera y'amasukari ari hejuru bya biro wiyongereye by'umurengera kwa kudakora imyitozo ngororamubiri nubikora ukarya bya biryo byacu tuvuze biri naturel ukaryamo imboga abanyarwanda turya imboga nke ahubwo tukazihera abana gusa abantu bakuru nyine bo akuma yazirya atazirya agashyika ni ibiryo by'abana nyine ni ibiryo by'abana ugashyiramo imboga ikindi ukanywa n'amazi amazi cyane cyane ikibazo ni uko hari abatekereza ko ayo mazi ngo atuma amashereka atazaza ari ameze neza azaza yabaye diriwe nyine afunguye cyane kubera amazi menshi wanyoye muri icyo gihe cyose oya amazi ni meza ku mugore utwite azamufasha mu gutuma agira ubuzima bwiza bimurinde za ndwara bimurinde kunywa bya binyobwa birimo amasukari menshi yinywera amazi ikindi kandi bimurinde kugira ama infection urinaire ni indwara zifasha zifata cyane abagore batwite ni meza urumva umwana ari mu mazi ukeneye nawe nubwo wenda atari direct adahita agenda ngo ahite ajya gukora ku mwana ariko kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo ni byiza kumugore umubiri nuyakenera uyabone byoroshye utwite anywa amazi ahagije iyo ari ingingo ya kane ku kijyanye n'imirire yego ya gatanu nayo ni bigendanye n'imirire ibyo noneho ukwiriye kwirinda kurya utwite ubwo akamaro ka bya bindi tumaze kubona nubwo mu mirire y'umugore utwite ni byinshi ntabwo twajya ngo muri iyi ntungamubiri n'iyi gusa umuntu urya iyo ndyo yuzuye ihagije kandi ihinduka ihindagurika ye kuba igitoki kigeretse ku dushyimbo n'ududodo ngo uhite wumva ngo nibyo uzagiteka ni ubwo ari byo ukunda hinduranya shyiramo n'ibindi bizatuma intungamubiri zaha zitandukanye n'izaha ntabwo ari ngombwa kureka amavuta ahubwo urye makeya nayo agomba kuzamo icyanyuma rero ni ibyo dukwiriye kwirinda ni nayo ya nyuma ego ibiryo umugore utwite agomba kwirinda harimo ikawa akabonekamo itabi inzoga ibyo bitatu bishobora gutraversa umubyeyi bikagera ku mwana byagera ku mwana bishobora kwangiza imikurire y'umwana cyane cyane imikurire y'ubwonko
rero si byiza yuko umugore utwite abifata bishobora kwangiza mbega imikurire muri rusange y'ubwonko bw'umwana we ikindi ni kurya ibintu bidahiye cyane cyane bikomoka ku matungo amagi mabisi hari abarya amagi mabisi akarimira cyane ngo bagire baririmbe neza amagi mabisi inyama zidahiye neza cyane cyane wenda nk'abari mu bihugu mu Rwanda ho ntibiri common cyane ariko turazihisha ahubwo zika ni nabyo ariko byiza hari abantu baba bafite umuco wo so bita za steak bakora inyama nyine ntizishye neza ntabwo ari byiza ku mugore utwite kuko ibi bintu bikomoka ku matungo n'amata bishobora kubamo amabakteri cyangwa se ego imyanda ikeneye yuko isha izo mikrobe zigapfa noneho akabifata nta mikrobe bifite rero si byiza yuko umugore utwite arya ibintu bidahiye niba ari na salade zibe zifite isuku ihagije kugira ngo bimurinde zino ndwara z'umwanda cyangwa zikomoka kuri izo ntuza ibyo ni ibintu bitanu ariko twibutse abantu ko nubwo ari bitanu bitari bitanu gusa ahubwo bishobora kuba ni 10 bishobora kuba 20 nimutangare ko mu gihe gikurikiyeho dushobora kujya kubona tukabona twongeye kuzanya icya gatandatu icya karindwi tugakomerezaho reya umudamu utwite nubuhe buryo akwiye kuryamamo butabangamira umwana yego uburyo rero akwiriye kuryamamo ubwo wenda ndabivuga kuko mana narabisomye wenda ariko si nkunda kwindira cyane ahantu ibibazo nk'ibi ngibi mbanzanye hanze gato y'icyo twari kuganiraho ariko n'ubundi biba bikirimo nuko biba biri mu bibazo byinshi byinshi bohereza byaba bimwe bohereza ngahita mbigusunikira kuko ntari muganga akabigiye nawe nkwepa ngo ubanze ubisome akabona ibindi uhita usubiza ubwo mba ndi kugenda mbinyuramo kugira ngo niba hari n'uwabibajije n'uwabuze uko abibaza abimenye hari uburyo bwihariye umugore utwite agomba kuryamamo yego burahari ubundi umugore utwite hari uburyo ashobora kuryamamo cyane cyane tuvuga ko agomba kuryamira ibumoso ariko bitewe n'igihe agezemo arawambwiye akimenya ko atwite ngo asigaye aryamira ibumoso ngo ntacyubika inda ngo ntakigira gute ngo kuryama byaramunaniye ndamwitereka reka iryamire rwose birizana uko umwana akura ubundi impamvu tuvuga ngo akwiriye kuryamira ibumoso ni uko uburyo amaraso agenda atembera mu mubiri we uko umwana akura urumva amaraso uburyo yatemberaga nta kintu kirimo cyangwa umwana akiri gatoya mu gihembwe cya mbere cyangwa se icya kabiri kigitangira indi itaragaragara wumva nta na discomfort ufite umeze nk'uko wari umeze icyo gihe ushobora kuryama rwose uburyo ushaka bwose amaraso aracyatembera neza iyo rero umwana amaze gukura ashobora kubloka nk'iyo wicaye nibwo benshi bashobora kubyimba ibirenge cyane cyane biyongereye ibiro byinshi igice cyo hejuru wakwicara cyane bigatsindagira imiyoboro y'amaraso bigatuma noneho ya ntuza yagendaga isa nk'itari kugenda neza bigatuma amaraso ashobora kugira ama fluids cyangwa se nk'amazi ari mu mubiri ashobora kuguma ku gice cyo hasi ariko waryama ukabyuka byashize abantu babyaye barabizi rero impamvu tuvuga ngo baryamire ibumoso niho hari umutsi munini udashobora gutsindagirwa ngo tuwuburizemo ibumoso ni amantuza yaho sinshaka kujya muri biyoloji cyane ariko amantuza yaho imitsi yaho iroroshye ko umuntu ashobora kuharyamira sirikirasiyo ntigume kugenda neza ariko ibumoso ho hari umutsi munini udashobora gukomplesa ngo amaraso ntagende neza ni icyo ngicyo iyo uryamiye ibumoso amaraso aguma agatembera neza bitewe na wa mwana wakuze ibiro bye ni iki
bigatuma nta kibazo ugira ari kuryamiye buryo ashobora ako nabwo ni probabilities zitari hejuru cyane ariko kwirinda biruta ko wakwivuza ni byiza ko waryamira ibumoso ariko hari abaryamira ibumoso bakabyuka basanga baryamye ukundi kuntu ntago bikwiriye nanone guhita bigutera impungenge ngo umwana wanjye arapfuye ni bigendanye niyo circulation y'amaraso dusoza ku kindi kibazo cy'amatsiko kimwe hari aba mama bamara iyo batwite iyo maze kubyara indaye ikomeza kuba nini ku buryo hari igihe abantu bamusura bati baturacyatwite abandi bakavuga bati hari mundi mwana numva basa nabatebya bamubwira gutyo hakaba humwe ubona nubundi inda itasubiye yo yakomeje kumera nko twite kandi yabyaye ariko hakaba nabandi hitisubira yakongera kaba indikaba ngo munda zero bya binda bakobwa wo bajya bavuga biterwa n'iki kumubyeyi ashobora kubyara ariko mu byukuri nda ntisubire yo nyine ngo yongere ibe normal ahubwo haba hari miki gituma ikomeza kuba nini nkaho agitwite nanone kandi yabyaye iyo umwana avuyemo nyababyeyi ntaguhita ifata yongera ngo isubirane kuko buriya yikuba inshuro nyinshi cyane kuri ntuza yarifite umwana kiri kuburebure yarifite atarasama n'igihe azabyarira iba yari expandinze cyane rero nurundi rugendo kugira ngo izagende isubirane byibura bavuga hagati y'ibyumweru bine na bitandatu bitandatu byibura size yari ifite yo iba yarasubiranye ku byumweru bitandatu niyo mpamvu umuntu ashobora kuva kubyara ukabona indira cyari imbere ya process yo kwisubiranya uko umuntu yonsa konsa biri mu bintu bya mbere bituma ya nyababyeyi yayiteri yongera isubirana kuko hari na benshi bababara iyo bari konsa cyane umwana akiri mutoya ibiri kugenda yikontractinga isubira mu mwanya wayo gusa nyuma y'ibyumweru bitandatu umunani pritare iba yarasubiye mu mwanya harabo twabonye idasubirayo ku buryo usanga nubundi abyari wa kabiri n'uwa gatatu nubundi bikiri bya bindi ari naho nja kukubaza ni harabo numvise bavuga ko iyo umubyeyi yamaze kubyara kimwe mu bintu byamufasha kugira ngo inda idakomeza kuba imbere ahubwo isubireyo harabakandisha ngo amazi ashyushye buri munsi mu gitondo saa sita na nimugoroba harabazira iki gitenge cyangwa iki igitambaro gikomeye kigahora kiziritse mu nda kugira ngo inda isubireyo uwo ni umuti wo gutuma inda idakomeza kubyimba umubyeyi yamaze kubyara abenshi rero iyo nyuma y'ibyo byumweru ukoresha iyihe niba hari iyo ukoresha kugira ngo tubwire nyuma y'ibyo byumweru ubundi iterisi iba yasubiranye yasubiye ku murongo ibindi biba bibyimbye ntabwo ari umwana uba ntabwo ari hahantu umwana yarari ni iki kiba kibyimbye hari igihe muscle zinda hano habaho muscle ebyiri imikaya ibiri iba yarakwedutse kubera gutwita kubera ya myitozo ngororamubiri yabaye ntayo muscle zikaba weak zikacika intege ariko cyane ibiro byabaye ibiro byiyongereye cyane iyo umuntu yiyongera ibiro byinshi cyane iki kibazo ndi kukubaza ndabizi hari ababyeyi bashobora kukikubaza nabo ujye ubera marene babikubaze urumva iyo wiyongereye ibiro byinshi cyane twabonye ko abari normali ibiro muri cumi na bingahe wowe ukaba wariyongereye 30 ibyo biro birimo ibinure byinshi ugasanga nyine ahangaha mu mpande na hehe n'imbere hose ni hari ya kenshi cyane aba ari ibinure ahubwo umuntu ntabimenye akagira ngo ni hahandi umwana yarari oya nyuma y'ibyumweru bitandatu iterisi yasubiye mu mwanya wayo uko kuzira iki gitenge mu nda no kukandisha amazi ashyushye se bikemura ikibazo oya hano ubwo ari byo keho umujenekologe wanjye yarambwiye mbyara umwana wa mbere ngo rimwe ntabwo wemerewe kuzirika mu nda kubera ko ushobora kuzirika cyane hari abazirika bagakanyaga umwe agakururira hariya undi agakururira hariya ushobora kugira ibyago iterisi igasohoka ugasanga biteye ibindi bibazo bitari ngombwa rwose ababikora ntibagire ikibazo simbizi sindi ntugendanye n'ubuzima bw'ababyeyi ariko niyo makuru muganga wokoresha iyihe ntacyo yisubizayo
ubundi yisubizayo yutiyongereye ibiro birengeje ibikenewe. Kuko ntago ari ibinure, nta binure birimo, nta nyine birimo ariko bisanzwe. Tuzarebe wenda sinuza yo kugereranya n'abandi kubera ikibano bera abazungu sibo baguma akagumana ya shape yari afite. Ariko twebwe hari igihe nyine bambabarire tudashaka gufesinga ukuri, tukabyitirira ngo ni ukubyara ni cesarienne n'iki, bigatuma tutita wenda imirire yacu imeze ite, physical activity zacu zimeze zite. Ese twabikosoye inda yanga kuvayo, yanga gusubirana. Harabonjya nakira akambwira ati iyi nda ntishobora kugenda. Njye nabyaye gatatu wenda cyangwa kane kuri cesarienne. Nkambwira ibyo ngibyo reka tube tubyihoreye, dukora ibyo tugomba gukora. Tuzareba ukamupima umuzenguruko w'inda, ukamwereka dutangiye ufite wenda santimetre ijana wenda n'eshanu. Yazagaruka ugasanga nk'izi eshanu zamaze kuva ku kwezi kwa mbere. Gutyo bikagenda bisubirana, kandi urumva ni ibinure byari birimo suko ari ukubyara. Gusa hari na za muscles zishobora gukweduka, inda ntisubire ngo ube flat nk'uko wenda umuntu yari ameze ari umukobwa. Hakaba hariho itandukaniro, ariko hari n'ibiba biterwa nuko umuntu yiyongera ibiro byinshi, atakoze imyitozo ngororamubiri, cyangwa se imirire. Kavuga ngo narabyaye, batugira inama yuko nyuma y'ibyumweru umunani ushobora kongera gutangira akamarshe. Ariko twebwe abanyarwanda kazi tuzamara amezi atandatu utagenda n'akagendo na gatoya. Ibyo rero byose bifite uruhare mu gutuma bya binure byo kunda. Ikindi iyo umuntu ari kukirira ibwarya gute, yanusuye isukari ukayinywera umunsi umwe, ni binure. Isuperi cy'isombe bakabwira ko ugomba kurara ukimaze. Harimo amasukari menshi, harimo amavuta menshi, uri kufata ibirengeje ibyo konsa bikeneye. Noneho bigatuma rero hahandi haba hanini, ariko bidafite ahantu bihurira n'umwana wavuyemo. Reka dusubike. Yego. Reka dusubike. Hari ikindi kibazo tuzaheraho ubutaha kijyanye n'ababyeyi abatwite, ariko amashereka agakomeza akaza. Ariko ntabwo tukibaza, mwitegure mu gice gikurikira tuzamenya impamvu bibaho. Impamvu bibaho kuki umudamu atwite, ubundi kuko uyo nkata ataraza ntabwo amashereka yagombye kuza. Ni ikihe kibazo gihari? Komeze mubane natwe. Muganga waracyaha, turacyarikiye muganga. Ukoze cyane. Izi ngingo eshanu rizere ko muzitayeho kandi muzumvise. Ikindi n'ibibazo mbabarije nyuma mujya mwibaza ntabwo aba ari byose, ariko turagerageza mu buryo bushoboka. Niki ntakubajije uyu muntu dukurikiye, amubwira uti mu byo tuvuze iki nacyo cyongereho, hanyuma dusoze. Ibigendanye no konsa no gutwita ni ibintu binini cyane. Ahubwo bazatubwire muri comment wenda ibibazo bafite, wenda ubutari ibyo tuzavugaho. Tusubize ku byo bagiye bibaza cyane bigendanye n'imirire. Buracyakorera Kimironko? Kimironko hafi na Simba, mu kigo gitanga ubujyanama mu mirire bita ni Trimed Plus. Yego. Hanyuma ikindi tukaba tukiri no kuri wa murongo wa telefone. Wa telefone 07788 94 44. Tukaba turi no kuri YouTube channel yani Trimed Plus, nka gutyo n'ubundi, cyangwa se ushobora no kwandikamo nutritionist layer, nabwo biraza. Biroroshye iyo comment ibanza, uri kubona ibanza hasi ya mbere, n'ukandahura itugera kuri ibyo biganiro bya Leah azajya akugezaho. Ikibazo gikomeye cyane ntashobora gusoza ntakubajije. Tumaze iminsi Minisiteri y'Ubuzima isa nawe ihagurukiye ibintu byo kwamamaza ibintu by'imiti, rimwe na rimwe baba bakeka ko biba bitujuje ubuziranenge, bituma ahantu hamwe na hamwe hagenda hafungwa kubera ko hatujuje ibyangombwa. Leah afite ibyangombwa ku buryo umuntu naza azavuga ati nguza ahantu hemewe na Minisiteri y'Ubuzima. Yego. Ibiganiro by'ubuzima ni byiza ko abatureberera bagomba kutureberera ko bigomba gutangwa n'umuntu ubifiteho
ubumenyi kuko hari igihe umuntu akora ibintu nyine cyakindi twahereyeho kumva makuru kuya ahantu hose utaza ariko twebwe dufite icyo cyangombwa license duhabwa na ministante yo gukora nka nutrition cabinet ego ndetse n'umuremewe cyane bivuze ngo rero impamvu mbaje no kugira ngo umuntu uzahamagara iyo nimero cyangwa uzashaka ikindi kintu gusobanuza azabikora umutima utuje azineza ko amakuru agiye guhabwa aremewe kandi nayo kurarizewe turakwizeye ikindi aho ngaho hari n'abatubaza se muraba vuzi gakondo muvurije ibyatsi n'ibimera abagorozi muri ego wenda kugira ngo tubigire clear ndi umuganga utari umugorozi yego wize ibigendanye n'imirire nibyo nize muri kaminuza niyo mpamvu na ministante ishobora kuguha icyo cyangombwa bitewe n'uko ari byo wize atari kuza nyine ngo mbabwire ngo mufate amababi ya voka cyane impano warazwe na sogokuruza oya nagari impano yego reka mbashimire mwese mwakoze cyane muganga Leya wakoze cyane ngira ngo nabari hanze iyo nimero yo bayihamagaye murabafasha mu buryo bwihariye ntabwo ari abari mu gihugu gusa kuri WhatsApp kuri WhatsApp ngira isubiremo 0788 94 04 74 ubundi tuzakomeza kuganira nawe ku bijyanye n'imirire byose tubikora kugira ngo umwuka abe mu mubiri muzima roho nzima ibe mu mubiri muzima birarindwe bitazabonekaho umugayo bitandukanye n'abandi bumva ko umubiri ntacyo maze n'ubundi uzasigara inaha nta mpamvu yo kuwitaho uzabora ariko dukwiye kuwitaho kubera ko iyo umubiri ari muzima nabwo ukora umurimo w'Imana cyangwa se impano iyo ari yo yose Imana aguha nibwo uyikoresha neza ushobora kuyikoresha mu mubiri ufite ikibazo mwakoze cyane